Muraho neza bene data, ndabasuje cyane. Umwami Yesu nashimwe. Ngira ngo ndabasuje kandi mbifuriza amahoro n'umugisha biva ku Mana, babwira ngo umwami abishimire. Uyu munsi turi ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane, umwaka wa 2025. Ni umunsi udasanzwe twese tuzirikana, aho tuba twibuka jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, ndetse tuyibuka cyane twibuka icuraburindi ryabuditse mu gihugu, amaraso y'inzirakarengane akameneka. Buri munyarwanda wese rero akwiye kuzirikana kugira ngo ibyabaye bitazongera kubaho ukundi, maze tukazaraga abadukomokaho igihugu kibi, nyamara twari dukwiye kubaraga igihugu cyiza. Birakwiriye rero ko buri wese agira izo mbaraga n'uwo muhati ndetse n'ubwo butwari bwo kwibuka, akanazirikana, akanaharanira ko ari we n'abamukomokaho basigarana amateka meza. Si igitangaza ko ayo twanyuzemo yatwigishije byinshi, ndetse atunyuza muri byinshi bikomeye, ariko harageze ngo umunyarwanda atera intambwe hirya y'inyigisho nyinshi n'impuguro nyinshi, yewe n'amasomo akomeye tunyuzemo. Umunyarwanda akwiye guhumuka, agahonoka, akamenya igikwiriye akwiye gukora kugira ngo abe umusemburo w'ibyiza, haba ari mu iterambere ndetse no mu bumwe bw'abanyarwanda. Ngira ngo rero nk'uko nabivuze, nkuzaniye ihumure. Ndagira ngo wakire ihumure nkuzaniye uyu munsi wa none, kandi nkubwira ngo ni ukuri Imana yo mu ijuru yagutekerejeho. Nk'uko intego iri ngo twibuke twiyubaka, nje kuguhumuriza no kugufasha kwiyubaka nkoresheje ijambo ry'Imana nk'inshingano nahamagariwe. Komera kandi uhumure. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga hano muri Yesaya 40 umurongo wa 1 n'uwa 2. Aravuze ngo nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe, n'ibyaha byaho byose ko habibahaniwe kabiri, n'Uwiteka arabababarira. Uhereye reka dusoreze ahangaha mu Gutegeka kwa 2 bice 2 umurongo wa 14. Uhereye igihe twaviriye i Kadeshi y'i Baroneya ukageza igihe twambukiye ako kagezi Zeredi, ni imyaka 38, igeza igihe abarwanyi ba cya gihe bose bashiriye mu ngando zacu, uko Uwiteka yari yarabirahiye. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data, iri jambo nkuzaniye ry'ihumure, ngira ngo uryumvishijemo ibintu bibiri. Icya mbere harimo ihumure, icya kabiri harimo kandi ijambo rikubwira ko urugendo rwawe rugomba kubamo ibikugoye, ariko nturekure. Kuba haba harimo intambara, ibigoranye, ntago bikubwira ngo rekura intego nziza n'intumbero nziza, ahubwo ukwiriye gutumbera ibyiza, ugenda wivana habi wijyana heza kurutaho,
kuko byanga bikunda muri twe harimo umusemburo w'ibyiza. Mu gihe nk'iki kandi igihugu n'abanyarwanda by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994 turimo turibuka ku nshuro ya 31 turimo turibuka ku nshuro ya 31 jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Ngufitiye inkuru y'ihumure nkubwira ngo komera, aho tugeze haruta cyane aho tuvuye. Ndagira ngo nkubwire ko mu rugendo rw'ubuzima umwanzi Satani iteka azana ibitero byo kukwihebesha no kukwibutsa ko hari ububasha agufiteho, ariko ndagukomeje nkubwira ngo humura, nta bubasha umwanzi agira kuko si umuremyi, ahubwo iyaducaniye urumuri tukabaho iracyahari, yarigaragaje ndetse igihugu kirazuka cyari cyarapfuye. Iyo Mana ikomeje akazi, humura. Ndagira ngo kandi nkubwire ko burya nta na rimwe inkoko yigeze ibaho ku mpuhwe z'agaca, wapi, nta na rimwe rwose, ahubwo ibaho agaca kayihiga, ariko ikabaho ku bw'itegeko ry'umuremyi Imana. Haleluya. Ni nako natwe dukwiye kwishakamo ibyiza n'ibisubizo, bityo tukabaho tukiyubaka, atari uko ibiturwanya bicecetse cyangwa bidahari, ahubwo ari uko turi kumwe n'Imana iturinda nk'abanyarwanda kandi nk'abantu basenga Imana. Menya nawe rero ko uzabaho neza ukarama kandi n'ibyo byose bihari. Reka nerekera ku musozo nkubwire ngo ubuzima bwose busaba ko ushyiraho imbaraga ukarwana kugira ngo udatsindwa. Ikindi kandi nubwo Satani agira ibishuko byinshi, ariko ngira ngo nk'abanyarwanda ubundi keretse utarigeze ashaka kubyitaho no kubiha agaciro, ariko ibyo twanyuzemo ubwabyo ni icyitegererezo gikomeye cy'uko abantu bakwiye kwitegereza bakareba ibyo tunyuzemo cyangwa se ibyo twanyuzemo. Ibyo twanyuzemo byatwigishije byinshi, ndetse aho twavuye hari habi kuruta ahandi hose, ariko turashimira Imana aho tugeze. Uwiteka yarakoze kuko yaduhaye amahoro, akaduha umutekano, akaduha ituze, akaduha ubumwe, akaduha ubwiyunge nk'abanyarwanda, abantu bakabana bagaturana amahoro. Imana ishimwe. Rero reka nshoje nkwifuriza kwibuka, twiyubaka, kandi ibyo nitubikora neza nta kabuza tuzagera kuri byinshi. Amen. Yari Revera Pasiteri Moise Sindayigaya, mwene so muri Kristo Yesu. Ndabakunda, mugire umugisha. Reka nsoze nsengera Imana, wowe unyumvishe muri iri jambo ry'Imana, wowe ugiye kumfasha gusangiza benshi ubutumwa bw'ihumure, wowe ugiye kandi guhumurizwa n'iri jambo no kurishyira mu bikorwa, wowe ugiye kumfasha kuba umusemburo w'ibyiza, tumurikira igihugu n'abanyarwanda, tuba umusingi w'ibyiza, turwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo, turwanya amacakubiri ayo ari yo yose, turwanya ikintu cyose cyatuma Satani yongera kwinjirira igihugu cyacu, ahubwo tubera amaso igihugu, tugisengera, tugisabira ibyiza, kuko ariyo ngobyi Imana yaduhaye. Ndagira ngo rero ngusengere kandi nsengere nawe wumvishije ubutumwa, Imana ikubake kandi wubakike. Mboneraho gusengera abakomeretse, abagize ibikomere, abakomerekejwe na jenoside, babwira ngo nimuhumure, ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya impundu zikavuga. Hari igihe impundu nawe zizavuga, kandi ni ukuri, uhumure, ntabwo uri wenyine.
Mana yacu nziza, Mana nyir'ubutware, Mana nyir'ubushobozi, Mana nyir'icyubahiro, Mana yaremye u Rwanda ikarema n'abanyarwanda, Mana yemeye ko tunyura mu masomo akomeye, tukanyura mu isomo rikomeye riruta ayandi ryitwa jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Ndasenze nk'abanyarwanda bose ngo ubiteho, ndasenze nsengera igihugu, ndasenze nsengera abanyarwanda, ndasenze kandi nsengera itorero, kuko ari umusingi ukomeye wagiye ufasha mu isanamitima, wagiye ufasha mu bumwe n'ubwiyunge. N'uyu munsi wa none itorero dukomeje intego nziza yo gusenga no guhamagara umwuka wera ngo amurikire abanyarwanda, abantu bose bagira imyumvire mizima, bagire no kwibwira kwiza, kuko kwibwira kubi kose gukomoka kuri Satani, kwibwira kubi kose kuva ku mwanzi, ariko kwibwira kwiza kuva ku Mana ishobora byose. Ndasenze cyane rero Uwiteka, natura ubuzima buzima, natura impinduka, natura uburinzi, natura imbaraga, natura gukora kw'Imana. Ndasenze kandi mvuga ngo Uwiteka ukomeze uganze imitima y'abanyarwanda, uhumurize Mwami abatari bafite gihumuriza, ubohore abari bari baboshye mu mitima, wigishe umurikire abari bagifite gushidikanya no gukandagira hadakwiriye, ukomeze abakomeretse bakomerekera muri jenoside kugeza na n'ubu, ababuze imiryango, ababuze abavandimwe, ababuze ababyeyi, harimo intwaza, harimo abasigaye Mwami bafite ibikomere bikomeye cyane, ababifite ku mubiri ndetse no ku mutima. Ndasenze muri uyu munsi wa none, ndasenze kandi Mwami mu bushobozi waduhaye, ninginga ngo ukomeze iyo mitima y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ukirinde. Turasenga cyane kugira ngo iki gihugu gihe umutekano, uhe umutekano n'ibi bihugu byose bidukikije, kugira ngo imbaraga zawe zikomeze kugaragara. Turifuza ko Mwami ukomeza kurwana intambara, ntabwo twifuza ko hari ikindi gihugu cyazahura n'ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo, ahubwo turifuza ko Mwami utanga umucyo, ugatanga imbaraga, ndetse mu Rwanda ubwacu tukaba Mwami icyitegererezo cyiza cy'ibyiza, abantu bagahinduka bakagukorera neza, bakaba abagenzi bajya mu ijuru, bakaba umusemburo n'umusingi w'ibyiza, bityo n'ibihugu bidukikije bikatwigiraho, bakamenya yuko twanyuze mu bikomeye, nabo bakabigira indahiro. Kabone n'ubwo Satani yagiye agarwana ibitero akabitera, ariko duhagaritse ibyo bitero mu izina rya Yesu. Turasenze ngo haboneke ituze n'ihumure muri aka karere no muri ibi bihugu. Mwami Imana, by'umwihariko igihugu cyacu kigubwe neza, ukomeze kucyubaka no kukirinda. Urakoze kumvishe gusenga kwacu, dusenze dusaba twinginga ngo ukomeze kwigaragaza no kwesha icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ikumugisha, kandi wowe wanyumvishe nawe ugira umwete wo gusenga. Shalom shalom, murakoze cyane.